buriya umuhanzi wa gospel akora agasohora CD abantu bakavuga ngo ya ntago tuyigura muyiduhera ubuntu kandi muri studio ntago bari kodize ku buntu gushyira muziki kuri CD ntago ari ubuntu na video ye barishura video nayo kwishutinga nabo barishura kandi ntago ari kuri umuhanzi wa gospel ngo barakugabanyiriza oya ayo babishuza bari abastar bakomeye bo muri secular nayo bishuza abahanzi ba gospel nukuvuga ngo birakomeye ariko nashaka kubwira abahanzi ba gospel ko nabo bishoboka yuko nabo bashobora kubona inyungu mu byo bakora bakabona umugisha Imana ikabagurira imbago ikabafungurira imiryango bagatera imbere nabo bakabona amafaranga Shalom shalom bahaikaze kuri Shilo TV nkuko bisanzwe ni Jackie Flora muri kumwe mbere ya byose mbanje kugushimira wowe tubona umunsi kundi nawe utarakanda subscribe nkibutsa ko wayikanda uyu munsi none rero wakibaza ngo Jackie yatuzaniye nde ese no muhanzi ese no DJ ese no producer ntabwo rero ari umu DJ cyangwa producer cyangwa umuhanzi ni mu kiganiro agura imbago na Shilo TV umunsi kundi nkuko twabasezeranije tuzabazaniye abantu batandukanye bakora business ndetse n'ibigo by'amasosiyete menshi atandukanye hano mu Rwanda uyu munsi none rero reka ndeko kubatera amatsiko duhikaze umutumirwa wacu uyu munsi tuguhayikaze muri studio za Shilo TV murakoze cyane Shilo TV amakuru yanyu Amakuru ni meza numvishe muvuga ngo numuhanzi producer ubanza narigeze gupima ibyo bintu byose bikanga ntabwo byafashe cyane byakuranye no gufata kuririmba nakaririmba wenda ukaririmba amadiyeza ariko ukaririmba byaranye eh kuririmba ndaririmba ariko ndirimba iyo ndi ngenye ntabwo ndirimba abantu bari muri dusha no mu gito cyane ariko ndabikunda ngunda kuririmba iyo murakunda ikintu buriya rero biratinda bikazavamo ubundashaje nago sinzi niba oya amarezo nzagutumirije kuturirimbira do akapera tuzasohora indirimbo okay nkuko twababwiye rero tumuhaye ikaze muri studio za Shilo TV watangira bibwiye wadukurikiye eh murakoze kunyakira nitwa Eve mvuye mu kigo cya MTN nkorera MTN Rwanda nishimiye kubana namwe uyu munsi muri iki kiganiro okay Eve tuguhaye ikaze ndetse na MTN yose tuyihaye ikaze aho muri ahatandukanye turabasuhuje mu izina rya Yesu murakoze cyane amen kandi Eve ni muntu ki ese Eve ni umukristo yego ndi umukristo nakiriye Yesu mu buzima bwanjye kandi nkunda Imana nkunda gusenga nkunda abakristo nkunda ibintu byose birimo ijambo ry'Imana kandi niyo mpamvu nange numvishe nshaka kuza kubera ko mbonye hari contribution nshobora gutanga nanjye muri aka kazi mukora wow. Yeah. Amen nawe rero ntuzacikanwe nkuko Yves yagize uwo mutwe ari kumva ko ari igitangazamakuru cya Gikristo ni benshi bazaza kubera icyo kintu Yves watubwiye wakiriye Yesu Kristo nk'umwami n'ubukiza bugingo bwawe ese uteranira hehe nta mukristo utagira itorero ateraniramo nteranira mu rusengero rwa CLA Nyarutarama kandi nkorana n'umuryango witwa Living Word wow. Living Word Association n'umuryango nkorana nawo mu bijyanye n'Imana gusenga Bible study yes ubuse ni wahita unaprofita kubasuhuza da ngo hayeho kaoka yego ndabasuhuza abantu bose muri Living Word Association amen yeah. Ive baramukije rero mu izina rya Yesu wenda Ive twihuse watubwiye ukora mu kigo cya MTN kwese turagikunda ni ikigo ni societe idufasha mu bintu byinshi bitandukanye ese muri MTN Rwanda ukoramo iki ya muri MTN nkora muri mishami rya marketing ariko ngakora ibijyanye na vast and digital niko tubyita ariko ushatse kubishyira mu kinyarwanda navuga ko ari services zunganira izisanzwe muri telecom nukuvuga zunganira guhamagara no kohereza SMS cyangwa se internet izo nizo services zibanze za telecom noneho njyewe nkora ibyunganira izo zose nukuvuga nibyo nkoramo ese muri bihe bya covid tumazemo igihe MTN bara namwe nta kuntu byabagezeho bikabashegesha wenda mu mirimo yose ego covid yageze ku bantu bose twese yatugizeho ingaruka abantu
dukorera mu rugo cyane nago tugikorera cyane muri office nkuko byari bisanzwe dusuka dukorera mu rugo kandi nabyo biba bifite challenges zabyo kuri business hari twakozweho natwe nk'abantu bose ariko ubu ngubu biri kugaruka bigenda neza turizera ko umwaka uzarangira turi muri green twaravuye muri red umwaka muri red wenda tuboneye kubashimira MTN mwagiye mudukorera utuntu twiza nubwo muri lockdown bitari byoroshye abantu benshi mifuka bimeze nabi mudushyiriraho muradufasha mu kintu cya mobile money kohereza amafaranga nta kudukata hari ukuntu umuvandimwe akubwira ati ndashaka unyweze ni mu 5000 ukare ku numwezi mu 5000 bagacajinga akimbwira 2400 ukabona mbese ntago byamufasha ariko mwarakoze n'utuntu twishimwe njye mudukorera twa mobile money mbese no surprise twishimwe njye mudukorera nawe uratuzi wenda urabona muri business habamo n'ubumuntu nago ari gufata amafaranga gusa ngo twebwe dukora business ni ukuvuga ngo tuba dushaka inyungu mu bintu byose turi gukora ariko turi n'abantu yego kuvuga ngo hari ubumuntu buturimo mu gukora business niyo mpamvu twumva yuko ibibazo societe turimo ifite twese biratureba niyo mpamvu dukenera kugabanyiriza abantu imitwaro bafite uko tubishoboye na umuntu agashobora kohereza undi amafaranga adakatiwe ikiguzi nabyo ni byiza wenda nkuko mvushe navuze bira ngo ntago ari umudija ari umuproducer turi kumwe cyangwa umuhanzi turazi ko mukora ibintu byinshi bitandukanye byo gusupportinga abantu mu bintu bitandukanye harimo abahanzi mu ma concert atandukanye mbese event yose umuhanzi abafite MTN ndazi ko hari ukuntu mubaba hafi mukabafasha mu bintu bitandukanye ese ibyo bintu mubikora mbese mubona hari ikintu namwe bibafasha kuri business yanyu mukora umunsi kundi Nashobora kuguha aka background ho gatoya nigeze gukora ibintu bijyanye na production ya y'ibitaramo ibitaramo bya gikristu ingorane zibamo ndazizi kandi ibijyanye na sponsorship ni kimwe mu bigora abantu bakora event management no kuvuga ngo gushaka ubufasha abaterankunga ni ibintu bikomerera ababikora kandi nanjye ubwanjye ntago nabi nacitse intege mu nakazi nkunda I really love it ndabikunda ariko icyo gihe nacitse intege kubera ko nashakaga sponsorship hirya no hino sinyibone nza kubireka ariko MTN nk'uko maze kubivuga utarajya kuri MTN wenda tukiri kuri ako kantu niki wabonaga gituma utabona abo bantu bagufasha nk'uko ubishaka ikintu cya mbere nuko buriya hari ukuntu abantu bafata ibintu bya gikristo mu Rwanda turi kuvuga muri context y'u Rwanda kubera ko mu bindi bihugu abakristo buriya bajya barasupportinga cyane ibikorwa byabo ariko mu Rwanda hari ikintu kiba mu bakristo cy'uko ibintu bya gikristo ni ibintu by'ubuntu ibintu by'ubuntu ngo Yesu yaduhereye ubuntu Yesu yaduhereye ubuntu nibyo kubabarirwa ibyaha n'ubuntu ariko akazi gakorwa ntago ari ubuntu gusa bikenewe ubufasha bw'amafaranga ibintu logistiki bikenewe noneho mu Rwanda abantu bumva yuko ibintu bya gikristo ari ibintu by'ubuntu iyo ugiye kumureba ukamubwira ngo ufite hari igitaramo dushaka gukora cya muvandimwe runaka aime w'imana patient gi sinzi ukamubwira ngo dukeneye ko mudufasha ku bintu bijyanye n'ibi ngibi arakubwira ngo ni ibintu bya gikristo ntago bumva yuko bashobora kugufasha kandi there's business behind nabo bashobora kubona inyungu nkuko abandi babikorera secular music mbese kuba secular wenda gato nkuce mu ijambo bo bahita babyumva vuba ugiye kubabwira ati ni igitaramo cy'umuntu runaka bo babyumva vuba okay nago nahita mvuga ko babyumva vuba na nago byaba ari ukuri kubera ko ndabizi ko no muri secular music nabo harimo challenge ariko ho ari ukuntu batangiye kubyumva ari ukuntu batangiye kubyumva kubera ko hari societe ziba ziri hano ziba supportinga ariko mu bakristo haracyarimo ziriya mbogamizi zo kubona sponsorship zo kubona support mu bakristo no mu nsengero zacu biracyagoye biracyarimo
imbogamizi abantu bagomba gushyiramo imbaraga nyinshi cyane ababikora bagomba kwikora ku mufuka wabo kugira ngo babikore. I think uko nzakomeza kubikora ariko kubera ko ndi kumwe na MTN ndabizi ko MTN izamfasha kubera kwifasha n'ubundi MTN ni imwe mu ma companies hano mu Rwanda agerageza gufasha abantu bakora gospel music mu gufasha ibitaramo bafite ama concert yabo MTN ni imwe muri companies zibafasha ariko hari n'izindi zikenewe ubwo bufasha burakenewe cyane harabadafite access kuri MTN ariko baba bashaka ubufasha n'ahandi niba ubone bagacika intege bagahita babireka so nahungaho rero tugarutse kuri cya kibazo cyawe bavuze yuko na MTN irafasha ifasha abahanzi bose muri mbese nimwe ntimutoranya yes MTN ifasha abahanzi bose ifasha abahanzi bose kwera kwiri muri iri muri business kandi MTN yumva yuko muri harimo inyungu mu bintu byose abantu baba bashaka gukora kandi ni byiza yuko na image ya company nayo igaragara muri ibyo bikorwa byiza biba bikorwa so MTN niba ni imwe muri company zabyumvishije ariko urugendo ruracyari mu rurerure kugira ngo abantu batangire gufasha gospel industry nayo ije kure aho hari ibindi bintu tujya tubona mufasha abahanzi munsi kundi ugasanga urugero niba mpamagaye Eve hari indirimbo y'umuhanzi runaka ndi bwumvemo hari umuhanzi umusore nasho kwibaza se ngiyewe mfite indirimbo ariko ese nange bishoboka ko nange yabakora tion ese icyo gihe bigenda bite nk'umuntu wabyifuza atazi inzira binyuramo aha murakoze ni kibazo cyiza twavugaga yuko harimo imbogamizi muri gospel industry abantu nago bafashwa ku buryo bworoshye ariko nkuko wabivuze nubwo bigikomeye ariko harimo uburyo abahanzi ba gospel nabo bashobora kubona amafaranga mu byo bakora hari ukuntu buriya umuhanzi wa gospel akora agasohora CD abantu bakavuga ngo ya ntago tuyigura mu iduhera ubuntu kandi muri studio ntago bari kudinze kubuntu gushyira muziki kuri CD ntago ari ubuntu na video ye barishura video nayo kuyishutinga nabo barishura kandi ntago ari ko uri umuhanzi wa gospel ngo barakugabanyiriza oya ayo babishyuza bari abastari bakomeye bo muri secular ni nayo bishyuza abahanzi ba gospel ni ukuvuga ngo birakomeye ariko nashaka kubwira abahanzi ba gospel ko nabo bishoboka yuko nabo bashobora kubona inyungu mu byo bakora bakabona umugisha Imana ikabagurira imbago ikabafungurira imiryango bagatera imbere nabo bakabona amafaranga naho ngaho rero imwe muri izo nzira ni cola tunes cola tunes abantu bakoresha ku matelefoni yabo y'umuhamagaye ukumva iyo ndirimbo zirishyurwa yego zishyurwa amafaranga make ntago zishyurwa amafaranga menshi buriya abantu babimenye na amafaranga atatu y'u Rwanda niyo indirimbo ifaranga rimwe abiri atatu yes niko indirimbo yishyurwa imwe igiye kuri cola tune uvuga ngo umuntu akibwa amafaranga atatu noneho abahanzi rero bagomba kumva yuko ni imwe mu nzira bashobora gukoresha kugira ngo nabo babone inyungu mu kazi bakora so MTN rero ikorana n'abantu baduha izo content ntabwo ari MTN ihita isinyana amasezerano n'umuhanzi ariko hari abantu bafasha abahanzi basinyana amasezerano n'abahanzi abo bantu nibo batuzanira izo content twebwe tukazaploadinga abantu bagashobora kuzikoresha ese bishoboka ko wendi umunsi wa none turaprofise kukubona hari n'uwakumva akavuga ati se abo bantu ni abahe byashoboka ko waborienta aho babasanga yego content providers bahari ni benshi hari abo mu Rwanda hari abo hanze ariko mu Rwanda kubera ko turi kuvuga abahanzi ba gospel hari company yitwa Mori Entertainment ya ifasha abahanzi ba gospel kandi nayo ituzanira ibihangano byabo kugira ngo tubishyire kuri cola tune ni ukuvuga ngo abahanzi ba gospel nababwira yuko bashobora kubonana nabo bantu ba Mori Entertainment bagasinyana amasezerano bakazana ibihangano byabo abantu bakajya babikoresha nabo bagakuramo make ahubwo ubutabure ni ukubazana abantu bo muri Moria bakadufasha nabo bakabasobanurira uburyo bagomba kubikoramo cyane byaba byiza kubera ko muri iki gihe nk'uko mubizi
abantu bakozweho cyane n'ubukungu cyane cyane abahanzi ba gospel cyane bakozweho n'ubukungu ibitaramo byarahagaze mu nsengero aho basengaga bashoraga kubishyurira transport ntago babishyura ariko bishyurira nukuvuga ngo ibihe birakomeye ku bahanzi ba gospel ariko iyi ni imwe mu nzira bashobora gukoresha kugira ngo babonemo amafaranga make make urumva ko abantu bamenye ubwenge bakaba bafite indimbo zabo muri coration okay covid ntabwo yapfuye kubajegajiza nka wawundi utarigeze abimenya urumva kuko biri abahanzi hari uwabyibazaga buriya hari uwabyibazaga kibaza inzira bicamo ariko tumenye aho binyura hose tuzabazana umuntu wo muri Moria nawe akaba yababwira ati bigenda ukunuka akabahinzira bagomba kubikoramo. Ikindi kintu nashakaga kongeraho buriya nyabakristo tugomba gufasha bagenzi bacu kugira ngo bajye bumva ukuntu ibintu biri kugenda, technology iri kugenda izamuka. Buriya umuziki ubu ngubu umuziki ntago gicuruzwa ku masede gusa. Sede buriya ziri kugenda ziva ku isoko. Umuziki ucuruzwa online kuri internet kuri internet hari imbuga zitwa downloading platform ni kuvuga imbuga bacururizaho imiziki bashora abantu bara downloadinga cyangwa se bakazumva muri streaming ibyo nabyo ni zimwe mu nzira abahanzi babonamo amafaranga hari imbuga nka za Deezer za Spotify za Apple Music za iTunes zira zose zirahari kandi abahanzi bacu ba gospel nabo bashobora gucuruza indirimbo zabo hariya turabizi ko hari diaspora y'abanyarwanda nyinshi iri hanze ikeneye kubona izo ndirimbo zabo ariko ntago bazibona kora ko CD ubu ngubu nago zikigenda nago n'ahantu bazikizicuruza hambere umuntu ufite indirimbo yabonye ya pirate kuri CD oya indirimbo ya downloadinze kuri WhatsApp niyashobora kumuhereza ariko ibyo ngibyo umuhanzi nta nyungu aba bifitemo nuguvuga ngo inyungu bazibona igihe umuziki wabo bawucururije hariya kuri ziriya platform abantu bakazumva muri streaming cyangwa se bakazi downloadinga bakazitunga kuri telefone yabo ni byiza ko babimenya bakamenya ko izo possibilities zose zirahari kandi bashobora kuzikoresha bikagenda neza ni bazikoreshe kugira natwe bidufashe kugira ngo tube twabafasha kugira ngo wa muziki wabo ukomeze kuzamuka umunsi kuwundi wenda tuziko muri abantu mudukurikira umunsi kuwundi muri MTN tuziko mukurikira Shilo TV mu biganiro byacu bitandukanye by'abahanzi tuganira nabo umunsi kuwundi ndetse ni nk'iki kiganiro turimo cyagura imbago na Shilo TV aho dusura abantu bakora business umunsi kuwundi ese Shilo mubona biba bimeze bite nkamwe mudukurikira umunsi kuwundi Shilo buriya hari ikintu tuba tubuze cyane mu Rwanda muri iminsi ni content content ni ikintu gishakwa cyane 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 content z'abakristo buriya abantu bazi ko abakristo bajya gusa rusengero bagasenga bakabasengera pasteur akabwiriza tukagenda ariko abakristo bakora nabo bakora business business zirahari ibiganiro byinshi bashobora gukora kugira ngo nabo bamenyekanishe ibyo bakora so Shilo TV ndabizi ko ari ni imwe mu ma channels zishobora kubafasha kugira ngo bamenyekanishe ibyo bakora so njye ndabakurikirana kandi ibyo mukora ni byiza mukomereza aho ngaho abakristo babagane bazane content zabo hano bazane ibikorwa byabo bakora business bakora bazizane hano muzivuge abantu bazimenye babagane nabo batera imbere nabo bafashe babahanzi twari turi kuvuga babe sponsors baba bahanzi twari turi kuvuga ndavuga ngo a house of cake yo mu Kristo you know ashobora gukora kubona amafaranga menshi nawe gasponsoringa abandi bahanzi ntabwo ari MTN gusiza bikora ahubwo n'abandi ba Kristo ku giti cyabo babagane bamenyekanishe ibikorwa byabo abateri imbere nabo batangire bafasha abandi ni byiza ni byiza kuba twafashanya twese nkuko bikwiye nkuko MTN bikora umunsi kundi hari ibitaramo byitwa cyaje tubona bya Donmon tukabona uburyo mwagiye mubafasha mu makonseri yabo ba patient bizimana n'abandi bahanzi benshi batandukanye ese icyo gihe mwebwe mubikoze gutyo urabona haba ari ibintu bigaragara neza hariho amashusho meza namwe ubwanyu mushiramo imbaraga ndibaza kuko igihe tubona amapubulisite menshi tukabona barunaka bateye inkunga
iki gitaramo runaka MTN umunsi kundi ntabwo njya nyiburamo rero muri abantu pe mukora ibintu byiza uretse ko nge nababwira ngo uzana dutumikiye muri MTN Shiro TV yabasabiye umugisha ku mana twe nacyo tukabona tuba wenda duhagarariye abandi bahanzi bose ibintu mukora ni byiza n'ukuri ese ibintu mukora umunsi kundi byo gufasha abahanzi mu makonsere atandukanye urane gitamu cy'a Donmu cyari kiza ese mwebwe ni namwe urumva hari ikintu mubonamo bese mushiramo namwe hari ikintu uretse imana kuba bibaho umugisha namwe hari ikintu biba bimeze ya urabona buriya MTN gufasha ikintu cyambere buriya ntago ari gusa inyungu z'amafaranga ukuramo kora ko kenshi iyo MTN yafashije abahanzi ibitaramo MTN na nyungu y'amafaranga ikuramo cyane buriya abantu bagomba kumva ikintu kimwe abantu bakora business wenda kanakantu bagomba kumva icyo bita image no kuvuga ngo ishusho rya business yawe nicyo kintu cyambere ugomba kuinvestisamo ni ikintu kiri ki visibility na image ya company ni ikintu gikomeye cyane noneho MTN ifasha bari abahanzi kubera ko izi imbaraga ziba ziri inyuma yo kugaragara ishusho rya company rigaragara mu bintu byiza ibintu biri positive nicyo kintu cyambere kuva twatangira gukorana na bari abahanzi ba gospel patient bizimana kira gitaramo cya Donmu twatangira kuvuga bari ngahongayire nabandi bose tujya dukorana image ya company igaragaramo kandi ni ibintu byiza abantu nibarebe gusa inyungu z'amafaranga bashobora gukuramo yego inyungu y'amafaranga irimo ariko image ya company ni ikintu cyambere buriya umuntu adashobora gukinisha bagomba gufata neza kandi bagakomeza kugisupportinga kugipusa rero MTN irabikora ibikorana umutima mwiza kandi ibikora izi yuko the strength cyangwa se imbaraga za image ya company ni ikintu cyambere tugomba gukora buriya tugira slots zitandukanye mu bitangazamakuru biba bihari so iyo umuntu aje iwacu turamufasha muri gupromotinga ibikorwa akora igitaramo abafite event abafite muri izo slots tuba dufite twebwe tuba twishuye kugira ngo tuzikoreshe imwe murazishura yes ibitangaza makuru ntago ari ubuntu twebwe tuba twishuye izira slots turazishura kandi amafaranga menshi tuzitiza abo bantu babaje kutugana kugira ngo nabo bacemo bamamaze ibikorwa byabo kandi birabahira akenshi birareshisa bakishima ubitanga isura nziza ahantu hose tuba tubibona yego so abakristo rero babimenye ko bakomeze gufashanya abakristo bafite business mufasha abandi bakristo babakeneye sponsorship abakeneye nk'ishilo TV nayo ikeneye support ni byiza ko mushyiramo imbaraga kugira ngo ibikorwa byanyu bimenyekane hari abantu babavuga ngo maze imyaka itanu nkora business ariko business yanjye ntago ikura abantu ntago bamenya ntago bashobora kukumenya wihisha ntago bashobora kukumenya utagiye mu vayo tukubone tugufashe twitwaraje yego baze muri Shilo TV bamenyekane niba ucuruza imyenda niba ukora imigati niba ukora imisatsi niba ukora imodoka muze tumenye ko muhari kandi natwe ntabwo twamenya ko muhari tutarababonye so MTN icyo kintu yaracyumvishije n'abandi nabo babikore it's a good thing tuzagera kuri cyane hamwe no gufashanya uyu munsi none se nakaye gashyawe ndamufitiye abahanzi nkuko twagiye tubivuga cyane cyangwa abakunzi banyu cyangwa abantu bose bakoresha MTN nakaye gashya mudufitiye mbese dutegereze ya ubu ngubu muri iki gihe hari bitaramo byinshi byari biteganyijwe kuba muri iki gihe ni turi muri sama uko bavuga ubu abanyeshuri bari kuba bari muri vacances ibikorwa ari byinshi ariko kubera ibihe turimo bya COVID-19 nta bikorwa na bitaramo byinshi bihari ariko nibirangira kandi biri kugenda birangira turizera ko bizarangira vuba tuzongera dukore ibitaramo twari twakundaga gukora events twakoraga tuzongera tuzikore ya ku bijyanye rero ni ukuntu dushobora gusupportinga abahanzi bya bindi navuze abahanzi aho bari bazane ibihangano byabo barebe
badafite contacts zaba bari babituzanira batugana twebwe tukabohereza abo batuzanira content cola tunes ziba zifunguye zirahari nibaza nibihangano byabo abantu babikoreshe bibateza imbere. Okay. Wenda kakantu mwigize kudushiramo wenda ka mobile money nko tutanye tubashimira ese vuba hangana kuno mugiye kongera kudufasha urumva twabashimiye nk'abanyarwanda twese nahagaze umwanya wabo ubuvuba hangase nta kuno nabwo muteganya kuzongera wenda kutufungurira twongera tukagira duherekanya amafaranga yego promotions zihoraho promotions bazi hari buri munsi promotions zirahari nubu ngo burebye hari nka SMS waba wabonye ya promotion ya weekend nayibonye zirahari za promotions zihoraho kandi abantu bakomeze batwizere promotion muri MTN zahoraho kandi tuzakomeza tubafashe support tuzakomeza kwibaha okay wenda turi kugana ku musozo sinzi niba ari cyo babwire wenda abanyarwanda bakurikiye Shilo TV umunsi wa none mbere yuko tubasezeraho abakurikiye Shilo TV nababwira ko bakomeze bayigane Shilo TV ifite content ziza ifite ubushake bwo gukorera abantu bwo gukorana n'abantu bayigane abafite ibiganiro bashaka gucishamo abakristo bareke kwihisha abakristo bagira isoni nabo bashaka ko abantu bamenya ibyo bakora ariko bazi bavuga ibyo bakora abantu bakomeze babagane babasupportinge kandi bakure no abantu bagomba kuva mu kwihisha ariko n'abanyarwanda batinya kamera ntago bakunda kuvuga ibyo bakora ariko batinyuka kamera utayigiye imbere nibaze bavuga ibyo bakora bamenye ukuntu mukora namwe mu supportinge abantu babibone bakure na Shilo TV komeze ikure itere imbere mugire millions of views amen imana ibahe imigisha mukure mutere imbere Eve wenda tutarakurekura muri studio za Shilo TV wabwira abakunzi banyu hari waba wumvishije kumva yifuza kubagana mukamufasha mu bintu runaka bitandukanye ese babona gute hari ama social media mufite mukoresha ubahera nimero bashobora kuba bababonaho kujya mubafashe abashaka kugana MTN biroroshye hari social media zose MTN irahari kuri Facebook kuri Twitter kuri Instagram bashobora no guhamagara ijana yo ni call center yacu bahamagara ku ijana cyangwa se bakagana service center zacu zose aho ziba ziri igihe bafite ikibazo nazo barazigana tukabafasha service center zacu zira ahantu hose mu ntara zose ni Kigali ahantu hose zirahari Nyabugogo Remera mu mugi na Nyarutarama service center Kicukiro zirahari nibaze batugane ufite ikibazo yaza tukamufasha nakibazo. Okay. Eve, urakoze cyane. Murakoze Jackie. Shilo TV iragushimiye nanjye ubwanjye Jackie ndagushimiye ku mwanya wa duhaye. Murakoze Shilo TV na Jackie Imana ibahe umugisha. Amen. Yeah. Tusangire. Ndabashimiye mwese twabanye ntago nava imbere yanyu ntababwiye ngo wowe wifuza gukorwaho kugerwaho na Shilo TV aho uri muri business za buri munsi uyu munsi none nabazani nimero ushobora kutubonaho yoroshye cyane fata bic cyangwa fata telefone uyandike nyikubwire ni 07 8 5 2 2 2 2 1 1 reka nyisubiremo iyo niyo nimero ushobora kubonaho twebwe dukora kuri Shilo TV ukatubwira ngo urifuza ko tugusanga muri business yawe urifuza ko tugusanga ahuri tukagusura uretse kubaza muri studio dushobora no gusaba muri business yawe uhuri mu bucuruzi bwa buri munsi ni 07 8 5 2 2 1 07 8 5 2 2 2 1 iyo ngiyo tuyandikaho Shilo TV wajya tubona umunsi kundi kandi ikindi nacyo nongeye kubashishikariza how baba dukurikiye utarakora subscribe nokuri turagusabye turabikusabye nk'umukunzi wacu dukunda twishimiye kuba twakugizaho ibintu byiza umunsi kundi ko wakora subscribe ukibuka nakazogera ku ruhande ndabashimiye cyane imana ibahe umugisha ninge Jackie Fram wa muri kumwe.